Hello mwese mukurikira televiziyo Agahezo TV, ndabasuhuje. Amazina yanjye banyita Nduwawe Alex nkuko mubizi. Iyi ni VIP twe twatanze ejo, please. Aya matiketi ntago aba ari ayanjye, aba ari ay'abakiriya baba bashyizeho amafaranga. So nk'uyu nguyu yashyizeho amafaranga 1000, yari odd ya 2.30, yarawoninze. So icyo nababwira ngo narababwiye mbere ngo muze mu joining VIP hakiri kare ku mafaranga 5,000. So ubu ticket isigaye ari amafaranga 10,000. Wowe ushaka kutujoininga come. Ubu aka kanya dufite odd ya 5 buri munsi. Abantu bari bukore registration uyu munsi, bivuge ngo baraza kwishyura amafaranga 10,000 bajye babona odd ya 5 kugeza ku 10 ya buri munsi. Please muze mudukorera amafaranga, mureke ama business muba murimo ashobora kuba yabatera ama stress. So urugero, niba winjiye muri VIP yacu, VIP ibifite ikigero cya 90%, iyi bayita golden ticket. VIP ntago ari bya ma ticket baza babaterateranyiriza. Aka kanya none wumve n'agahibuzo nabazaniye akantu kameze uku nguku. Odi ya 2 natangaga muri VIP yahoraga ikora woni ya buri munsi, ndayizanye ngo kuri YouTube nayo nyibahe. Wandasha uyu munsi ugomba kuba fire. Wowe ushaka kuba watangira kutujoininga, iki nicyo gihe. Aka kanya mbazaniye odi ya 2.39 natangaga muri VIP. Ifite amakipe 4. Kugira ngo ubone ukuntu ibintu bikaze, ndavuze ngo reka nze nyibahe noneho hahire rimwe. Mbazaniye ikipe cyangwa ode 2 nari gutanga muri VIP, kuko nubundi bo bamaze kurenga level yo kuvuga ngo barabetinga kuri ode ya 2, mba ode ya 5 kugera ku 10. Ise ibyo bintu urabyumva gute? Iki nicyo gihe, kandi urabizi ko iyo ugize lost muri prediction zacu cyangwa muri golden ticket twaguhaye, wibuke ko ubu ntago tugitanga 20%, ahubwo turatanga 50% y'amafaranga uba washoyemo. Please urabyumva gute? Iyi niyo business ushobora kuba wajoininga. Irinde gutagaguza amafaranga uvuga ngo uratanga amafaranga, sometime ejo bibe byakwamye. Hano hantu hizewe. Iyi niyo kipe nayo twatanze ikipe bita Leguno. Iyo ni ikipe nayo ushobora kuba washyiraho amafaranga, nayo iri kuri free. Noneho abantu nabo baba bashaka kwikorera izabo, naho twabikemuye, twabahaye andi makipe ushobora kugenda wicuzingiramo. Ahangaha ikintu cyiza, ushobora kugenda ufata amakipe 2 ukayakombina, ikaba yakubyarira umusaruro, ukaba wakuramo amafaranga menshi atagira ingano. Wowe muntu ushaka kutujoininga, nimero yacu ya WhatsApp irabira aho ngaho. Utwandikire tugushyire muri WhatsApp, tugushyire muri VIP cyangwa golden VIP, tukukore access. Then ikintu ukora wowe nukuza ukishyira amafaranga 10,000, tukahita tugushyira muri group ya VIP, ukahita uhabwa odi ako kanya. Kandi icyitonderwa, odi iratangira saa 9 cyangwa ipari yacu iratangira saa 9. So ikintu ugomba gukora, ugomba kutujoininga hakiri kare kugira ngo utaza gucikanwa, cyangwa ukaza ugasanga odi yahindaguritse. Making sure neza yuko ibintu ugiye gukora hari ikintu biza kukumarira. Uyu munsi ushobora kukubera umunsi w'agatangaza kuri wowe n'umuryango wawe. Uyu munsi fata nk'umunsi uzakugirira umumaro, ukaba uzaguhindura ubuzima. Ese uratekereza iki? Iki nicyo gihe cyo kutujoininga. Astra Vista, Astra Munyana, mwese mudukurikiye. Thank you very much. Tuzahure ubutaha.